umuyobozi bw'uruganda Salama Machine twaganiriye batubwira uburyo biteguye kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Mu kiganiro kirambuye twagiranye n'ubuyobozi bw'uruganda rukora matera rwa Salama Machine ndetse yewe kuri ubu rukaba rwaramagutse aho rusigaye rukora amabati n'imisumari. Umuyobozi w'uruganda Salama Machine yatanze ubutumwa n'ishusho muri rusange y'uruganda uko ruhagaze n'uburyo yewe bari kwitegura kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Umuyobozi w'uruganda Salama Machine Bwana Butera Clement yavuze ko ibikorwa byiza byo gufasha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bazakomeza kubikora ku bufatanye n'akarere ka Gasabo ndetse n'umurenge wa Shabana nk'uko byagiye bikorwa mu gihe cyashize. Nitwa Butera Clement, ndi umuyobozi w'uruganda rwa Salama Machine Operation Manager. Salama Machine ni kampani igizwe n'abashoramari yaje gukora uruganda rukora matera z'ubwoko butandukanye, Relax Foam, Salama Foam, Data Matrix na Relax Foam. Yaje kwagura ibikorwa ikora n'ubwoko bw'amabati atandukanye ndetse n'imisumari, imireko n'ibigendera bisakaye byose. Urwo ruganda rwatangiye ryari? Uruganda rukora matera rwatangiye muri 2014. Muri 2020 nibwo rwagutse dutangira gukora amabati n'ibigendanye nayo. Bo dukorera mu karere ka Gasabo, umurenge wa Jabana, umujyi wa Kigali. Ese ibyo bikorwa biri ahantu hose cyangwa abantu baza babisanga ngaha? Kugeza ubu tugira abantu baduhagararira mu ntara, cyane mu bucuruzi bwa matera. Nta hantu mu gihugu utasanga matera zacu, ndetse n'abubatsi abenshi amasakaro yabo tugira uruhare mu kubagurisha amabati. Ntabwo bikuraho ko no muri East Africa tudafite abakiriya, cyane Congo na Burundi. Bivuga ngo mufite SMAC ituma mwambuka imipaka? Icyangombwa cy'ubuziranenge turagifite, twahawe n'ikigo gitsura ubuziranenge. Salama Machine tubwiye ko ifite byiza byinshi bigera ku Banyarwanda, none se Salama Machine ni ikihe kintu mukangurira Abanyarwanda kugira ngo babashe kumva neza Salama Machine icyo ari cyo? Bo, kugeza ubu ngubu kugira ngo abantu babashe kuyoboka kampani yacu ku bw'ibikorwa dukora, harimo kunoza ibyo dukora tukabiha ubuziranenge bukenewe, gutanga serivisi nziza. Ibyo ni bimwe bituma batugana. Dufite amabati atandukanye, hari aya mabati agezweho amwe dukunze kubona ku bisenge bigezweho, hari akoreshwa mu gusakara amashuri, insengero, ku gukomera gutandukanye, ayo yose turayafite. Naho imisumari? Imisumari ni ikoreshwa mu gusakara no mu bwubatsi mu buryo busanzwe. Ese mwaba mufite bene ya misumari wakoresha ku mabuto? Uruganda rurakiyagura, turabiteganya mu gihe cya vuba ku buryo uwagera ikigendanye n'isakaro cyose azakibona. Ubu tugeze mu gihe cyo kwibuka, ni iki wabwira abaturage cyangwa abakozi muri rusange bakora muri runo ruganda kugira ngo twese twumva kimwe ibintu bijyanye no kwibuka twiyubaka? Bo, ubutumwa natanga nk'umuyobozi w'uruganda, imbere ya byose dukangurira abakozi kwirinda ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibindi byaha byose bishamikiyeho. Tunabashishikariza kwibuka twiyubaka mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30, cyane ko haba hatangajwe gahunda igendanye n'igihe cyo kwibuka
uko gahunda yatanzwe yatangajwe turayubahiriza igihe cy'ibiganiro abakozi bakajya mu biganiro amasaha yose yagenwe kuri igikorwa cyateganijwe turacyitabira hari n'ibisanzwe bikorwa wenda n'izindi nganda namwenda wasanga mu bikora hariho kuremera abantu jenoside yakorewe abatutsi mwebwe nk'u Rwanda mujya mubasha gukora muri izo mivumo aho mwagereye muri kano karere ntabwo ari rimwe ntabwo ari kabiri mu bihe bitandukanye mu gihe cy'imyaka igera ku icumi dukora mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi dukunze gutanga ubufasha ku barokotse jenoside harimo kubaha isaso no gutanga inkunga zindi zitandukanye tubinyujije akenshi mu buyobozi bw'aho tuba dukorera kuri gahunda baba bateganyije ni ubuhe butumwa waha abanyarwanda muri rusange bari kugukurikira yaba ari abakiriya bari ku mpande z'ibihugu duturanye yaba muri East Africa no mu gihugu mo imbere ndetse n'ahandi hanze bagukurikira ubutumwa natanga ni uko Salama Machine na sosiyete ikora ibikorwa bitandukanye nababwiye isosiyete nyarwanda kandi y'umunyarwanda twashishikariza abatugana kutugana kuko kugurira iwacu kuba abakiriya ba kampani yacu ni uguteza igihugu imbere muri rusange twashishikariza abanyarwanda gukunda ibikorerwa iwacu kuko nibyo shingiro ry'iterambere